Ya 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 ya. Mbega akazi kari hano. Hano ni indyankurye. Iyi mihembezo uyu munsi ngiye kuyisongora, ndavamo nyirangije. Bemakanya. Kagame papa. Zanira umuhoro shani isongora imihembezo. Papa, numvisha ari mama. Meza gahoro. Songora tuno duhembezo. Ugiye gusongora ibi biti se? Nawe rero. Ihute ujye gusenya, ujye uteka agakoma sha. Niba urangize Ubizi ntabwo ari inkwi zose si ngizi. Genda sha, ndashaka inshari, ntabwo nshaka ibikori. Ihute kandi. Hajya ubwo ndajya gusenya he? Hariya Kimanga. Genda muri rya shyamba ry'umuzungu. Okay, nta kibazo, ndaje. Cyo nyaruka. Nanjye reka nkwatwaye. Sawa, nta kibazo kabisa. Se kwe insengero bazifunze kandi nk'abantu nkatwe twakundaga gusenga, urumva batajyamo. Yego, kongeye kuba barazifunze ni byiza, uzi ko n'ubundi nari ndi umupagani se. Reka si bwo urumva yaba ari byiza. Keretse hari tubonye nka pasiteri akadusengera. Njyewe mba numva nkumbuye gusenga, nkumbuye gusenga bya cyane. Njye nari ndi umupagani. Bati b'abakirisitu nkatwe uboretse. Se. Oh! Yafashijwe mwami. Nireba ko. Oh. Oh, solo pelengele sala. Oh, Imana irambwiye ngo witwa be izina witwa nde? Ah, nubwo ufite impfundiko nk'iza Bogota Alabama niko witwa. Kabisa. Witwa nde wewe sha? Nitwa Queen. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Utuntu two gusenga se mwari muri kuvuga, muri kumva mubimeze gute? Sha byihorere, baba baradufungiye insengero. Kati ndora. Ah, none se bako kumvisha mwari muri kuvuga ibintu byo gusenga, eh? Ni nk'ubu duhuye hano nyine ndi pasiteri. Ariko nyine mukaba mwibanda no ku tuntu tw'amaturo, cya cumi n'amaturo. Nta bapasiteri bo muri iyi minsi n'icya cumi n'amaturo. None se ninde ushaka gusengera? Twese. Twese turabishaka. Twese turabishaka. Rero mumpe nomero zanyu, nzabahamagara ngiye tuvugane. Andikamo hano nta kibazo, zandika. Andika vuba rwose. Ndemeza aho ndi. Bera. Ah, Bera. Ha. Nabaye na mwiza kandi nta mugore mfite. Nta kibazo, Turabazi tuzasubira. abapasiteri b'iki Kambe gihe. ngiye gutsinda. Ziri munsi ndazibona ra. Kweto kweto. Nciye iwanyu rwose nje kukureba ndakubura. We wari wagiye. Ntabwo uzi noneho ngewe igihe nagushakiye isaha ya saa 7 nayimageze nje kukureba. Sha nyine mwana, wowe ntabwo uzi akabaye. Papa arambwira ngo tujye gusenya, nari nje kugira ngo tujye gusenya. Aho papa wawe mushobora kuba muri inzanga kimwe, abantu barubaka se mwe mugasenya. Oya, n'inkwi ntabwo ari iby'inzu. Naho niba ari iby'inkwi ntabwo bavuga gusenya, bavuga gutashya. Ni ugutashya. Ntabwo wabanye na sogokuru, tugenda. Tujye gutashya kabisa. Ire muzehe. Yego sha. Yego muzehe. Komera sha. Yego. Ese muzehe. Makanyaga yabaharira. Makanyaga se? Makanyaga. Yewe, nawe hari yagiye mu ishyamba gushaka udukwi. Ntawe uhari. Ubwo rero Makanyaga nzi ko ahari. Ndagira ngo hari ibintu twaba turi kudiringa. Ariko ubwo reka mbe nigendeye noneho. Nta kibazo sha. Urabeho muzehe. Ndi mu kazi, ntabwo nguherekeza sha. Asike niba ndabirambiwe kajya kwihingira ka karima ko mwitaba se ntihariyo n'ibitovura nshuti yanjye si igihe kandi nsanga cya cyana cyamakanyaga kitahiriye ibidufu bahu. Reka ndebe hano. Ndakavuniga umuheto, isuka yanjye ntayo. Ibi ni ibiki? Sha, urambwira iyo wayijyanye. Kuko ndi kubona buno hano hantu byanze, kuko ubu wahamagara ba bakobwa barambwiye ngo ata ngwiki nze murebe kabisa. Ah. Allo? Allo? Ah, none se ye muko ko nyine nari mfite gahunda yo kuzaza kubasengera ni wa mupasiteri, naza ubu murahari? Mbwira ndangira neza. Banka turi mu rugo, bankuhadusange. Ok, ndaje, kamagere kangere mu rugo ndabe nimba ndabona akabibiriya, ndaje. Wa mupasiteri agiye kuza kudusura. Ubwo tujye mu rugo. Gisaza cyagumishaga neza ukagenda gukuka bara. Amasha imyenda najyanaga gusenga ntayifashe, ariko iyi shoka zirahenda sha, ingi haravamo ipantaro, uyu mupira jayi haravamo agakweto. Genda neza nk'abandi, nka pasiteri zombi, meze neza nkawe. Gusereka mpamagare Agwero, wasanga nawe hari ahantu yatirimuye kandi ndebe, ariko nta mayinite mfite, reka mubipe. Asamagara we. Halo, yega Agwero, ubu mvuye kwiba kuri cya gisaza cya se w'amakanyaga. Mvuye kwiba yo, nibye isuka, niba n'ipiki, niba nishoka. Gira vuba vuba manu banguke hansange cyajugumira kimfashe cyata mbona ari ikigome. Numva umpamagaye igitaraganya, tutari tudukuye. Nahetse nka cyangwa wa kintu. None se kumamagaye igitaraganya habaye? Sawa. Manza umbwire iki kintu, usobanura iki kintu ugikuye, ugiye kunyika. Oya, reka mugire hasi cyangwa twumvikane. Twumvikane. Fasha akabogi. Icyo kabogi. Twumvikane. Nyine nkubwire. Subiza kwa makanyaga mbese. Urabona hari igisaza bakita mujugumira, niba ni cajugumira. Cajugumira rero mvuye kure. Cyamakanyaga nyine urabizi. Hari ukuntu nyine tuba dusa nk'abantu badiringa nyine. Mudiringa ibiki? Nyine nta n'ibintu byo kudiringa nyine, n'ukuntu mbabona kuri za YouTube. Iyi YouTube. Ubwo rero ngize ishyamba nyurayo mbona handitseho makanyaga. Uhita ugatwara. Mba ngeze ngiye nsangayo cyajugumira kiri gusongorwa ibiti. Uri kunyuza kuri shoka uyikuye nibyo nshaka. Nikuye kwa makanyaga wakinga sinagushona. Bivuze ngo urayibye. Nayita yaguze koze ko umwuga udutunze. Oya, uramenya nyine utitereza. Nyine ko mbikuye manje. Na yanjye. Ubu se niba zakanyihera mama. Ntabwo baraguhanyura. Umutima utangiye kunjya. Mwoka vura umuheto. Nimwe munyibire amasuka basa. Muhagarare mwoka. Muhagarare. Ese kweto? Ehe. Nge mwana, ubizi nk'izino minsi ziraboneka koko. Dore ishyamba wanzanyemo, dore ishyamba wanzanye. Akoreye nakubwire, papa nanjye yambwiye ngo nze kuza gusenya muri iri shyamba ry'umuzungu. Ngo niho harimo inka. Ewe, iby'umuzungu n'ubundi bameze nk'ibikorwa bye. Umuzungu ni ukubaka, ni ukugira, kuko ishyamba rye n'ubundi nta nkwi zabamo, kuko n'ubundi abazungu batekesha gaze, ubwo se inkwi zagera mu bintu byabo gute? Ako nyamaze kiriya giti uvuyemo harimo umukongoza reba. Bonateri ntawe ubonye, se nasubiramo. Ah, dusenye hasi ariko nta kibazo. Asuye mu ishyamba kuko mana yanjye. Ako reka maze ngubwire. Ubundi dore twaje twenyine kandi butaha twazanye n'umukobwa, wajya guhamagara ko agakobwa kamwe tukazana. Byaba ari byo. Inkwi tukaba turetse gusenya na za zindi twararitse hariya hirya tukaba tuzihoreye, tujya kwizanira agakobwa he umuntu akahe ntabwo uri kumva. Akavuna umuheto. Hi. Ariko uyu munsi nijya urabanzaho, ubushize wari amenze ubanzaho, uyu munsi nijya urabanzaho. Narakubwiraga ngo vaho ngire ngo buretse. Uyu munsi ngewe utanesha umutwe ninjye ugomba kubanzaho. None butaninde waterese nge nazanye akajumba kabisi ndateretse nawe wigumira muri uru nawe urati buretse ngo wapi wapi. Hanyuma avoka yanjye mbisi nayo nibye, se ukeka ko leta yari kujya mu rugo nkayijya? Nareba ariko tujye kumureba. Kandi nakubwiye. bajya kunyica. Nakubwiye ngo ibintu bikwiye bakaba bagiye. Kagahete. Umutima wa Uri wakize. Ndubwire. Umutima uri kunjya. Mama ndabivuga njyewe. Umva igihe gira kwimva. Cyane isuka byawe ntabwo ndi kumwe nawe. Umva gihete. Mwabwire. Mbwira mbwira ko bino bintu Akira mbwa. Oya, akira N'ubundi. Sinakubwiye umutima. Umva rero ngwira wakintu. Icara tuvugane. Nta ribi. Ariko ishati n'isuka byawe njyewe nta nikibishoboye. Ubwo rero reba iki gipantaro uba wambaye. Nanjye iyo najyanaga mu misa nayizanye. Iyi ngiyi rero izavamo imyenda yo Yemwe kwambara. yemwe yemwe. Amasuka, ibitiyo, amasuka, ibitiyo, ubusibi bivuye hera. Mumeze mute se? Ni sawa. Ni sawa cyane. Ni sawa cyane. Ese mwana utu tuntu mudukuye he? Ikibazo mfite ni kimwe. Muratoraguye, mwari mwagiye mu murima mutoragura isuka, ishoka. Reka ibyo bintu turabihuza gute? Ishoka barayihingisha. Nyine umva ratamani. Umuntu agiye guhinga ari no kwasa. Nuko tabitoragura. Mwana mwereke kuba abana bimbwa sibyo? Ngenzi umukiriya urabigura. Amafaranga ariko mugomba kugura akantu. Icanye ni. Oya jani. Jani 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 jani. Makanya. Karabe papa, karabe papa. Ibyo bisambo bifatira shabira.